Ndibu kumusu umwe rubangura yafuye naragiye saa munani z'ijoro ngenda ndagenda ndavuga ngo rubangura ni marume kandi nta naho nzi habe namba ariko nyimara kuhagera haleluya ndangije ame sanga amadepo y'imayoga kuko nge nikungiraga inzoga ndangije nkimara kuhagera barambwira ngo se ngo harya ngo we ngo ni nyokorume kandi se aranza ahubwo kuko nari mfite isura mubona ndi inzobe bo koko bahise babyemera avuga ko koko nibyo barangije ikintu bakoze bahise bavuga ati rero icara ha tubanze tuguha inzoga ese ushonje bati ndashonje ba misorori yuzuye umuceri n'inyama ndangije turabijya twabiye n'undi mu pepere twabaga tugendana imana ishimwe nabaye mu byaha imyaka 15 nibwo wabaye mu byaha ukora ubusinzi n'ubusambanye imyaka 15 nyuma y'iyo myaka imana igwereza gakiza imana impa gakiza kuko nge waba umugore yarantiye agasagarishanye n'umugabo we akavuga ati nkavuga ati ubite bite byawe nkuhereke nararwanaga hanyuma ugeze gutya uratetse utetse inyama mutware yahashye utetse inyama aba pepre baraje mwasinze inyama muraziriye ntubimenye nabyo nabaga nabye Let's say in studios Yes reka nizere ko mumeze neza cyane ahantu hose muherereye niba ari mu gitondo reka twizere ko uyu munsi uribuze kugenda neza niba ari nimugoroba twizeye ko uribuze kugira ijoro ryiza nge tugarukanye uyu munsi nitwa Vitali iyi ni Blessing Studios wandika blessing ugasiga kanyu ukandika studio ugashyiraho za reka nkubwire ngo wibwe ukanda kuri like ukane kuri comment usige mu gitekerezo cyawe hanyuma ukane kuri subscribe ukane kunzojya kugira ngo amakuru yose tubagezaho ubu wa mbere mu kuyabona nkuko mubimenyere tubagarukana amakuru y'abahanzi abavuga ubutumwa abapastor amakorari uyu munsi turi kumwe n'umubyeyi w'umukozi w'Imana tujye kuganira atubwira ku buhamya hanyuma rero reka mbahe ikaze mu kiganiro tujye kugirana muraho neza amakuru kimumeze mu turaho turashima Imana yego hanyuma rero n'uyu mubyeyi twazanye uyu munsi afite ubuhamya buri buze gukora ku mitima yanyu wowe wibuka ko busangiza abandi kugira ngo nabo bahembuke mu mutima hanyuma abantu badukurikiye twemwe nandi uyu munsi nge nitwa umutesi Marie-Claire ku izina ry'umwana ni Mama Fabrice haleluya Amen. Mfite abana 9 amena n'umutware umwe nsengera muri Karumeli Church. Shimye Imana yuko Imana haraho yankuye. Icyo gitumye mpagarara imbere yanyu ngira ngo mbabwire ubwiza bw'Imana. Haraho Imana yankuye rero yangiriye neza. Haleluya haleluya. Shimye Imana yuko muri aka kanya mvuga Imana kuko kera nari umusinzi nari umusambanyi ariko shimye Imana yuko aya masaha mvuga imbaraga z'Imana mvuga yuko haraho Yesu yankuye haleluya haleluya mwe bene data muri kutubona hangaha ndi umubyeyi Imana yagiriye neza uwiteka nyine ngabo haraho yankuye yankuye mu businzi nirirwaga ngenda sindira mu kabari nirirwaga ngenda sambana ariko uwiteka arangije nkuraho hantu arangije arandokora anyuhagiza amaraso ye ariko ubu ndashima Imana yuko uwiteka yangiriye yeneza amen shimye imana yuko haleluya ndibuka umunsi umwe amen ngira umusinzi ndibuka umunsi umwe ngira umusinzi imana imaze kunkuraho hano kuko ndibuka imaze kuntumaho nari intero y'umwana wanjye yari umwana wa gatandatu imana inumba hirambira ngo uwo mwana uteruye ngo nimba udakishijwe arapfa ariko ngira ngo nibyabindi byabahanuzi ndangije mbwira imana ati ubundi se mana bariya nibyo bavuga cyangwa bari kubeshya ariko ndangije mu kwezi kumwe umwana atangira araremba haleluya aratangira araremba cyane amaze kuremba rero nibwo uwiteka nyinga munyine yamwishurizaga ariko agira ngo agire ute ambone amen ariko muri aka kanya ndashima imana imana ikimara kumbwira ngo uwo mwana apfuye amaze gupfa nibwo nahise negera imana ariko mu kuyegera nabanje fungwa muri hehe muri gereza haleluya ndangije maze gufungwa muri gereza ame iremera maze minisita tunari fite ndameza 3 kuko nahise nsama ame ariko ndashima imana yuko bari bagiye kumanura gereza naho igiye kimana cyari kingereyeho cyo kugira ngo nakire Yesu n'umukiza haleluya ndangije gukizwa ndabyibuka maze kwegera imana nibwo nabwimana ngo rero mana icyo ngushaka ndashaka yuko mbabarira uyu munsi kwa kabiri nkimara gufungurwa muri gereza umbabarira uyu munsi nk'inzoga no kwa gatatu nk'inzoga no kwa kane nyinywe nimara kuyinywa kwa gatanu nzajye kwihana uwiteka cyakoze aranyemera arandinda
kuwa gatanu nibwo nahagurutse mu rugo rwanjye ndangije ndagenda nyigera aho dusengera kuri pasteur wacu Timoteye Zekiyeri ndangije aransengera aravuga ngo dore umudayimoni w'ubusinzi ni wowe waguteraga gukora ibyaha byose ariko aya masaha uwiteka agize ute amugukuyeho nangirana n'uwiteka gutyo rero kuko nyimara gufashwa nafashijwe nayo mu 28 murongo wa 28 ngo kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka nangira kumenya Yesu nangira kumufata nk'umugabo ukomeye haleluya ndibuka umunsi umwe yanabamanaga gusinda narasindaga ibyo natetse ndibuka umunsi umwe nafashe ubugari ndabusonga shyiramo ifu rya makara nari nzi ko ari ifu nshyizemo ariko naho ni ifu rya makara neguri umutware ngo arye arambwira ngo se aya makara avuye hehe ndamubwira kuko nari nasinze birenze ndamubwira ngo simbizi ngubwo naho nayiguriye ariko mu gitondo ubusindwe bushizemo nibwo nabonye yuko ibyaha nacyo bimariye haleluya haleluya ndibuka umunsi umwe hari igihe nabaga afite ikipe y'abantu dusinda twarangiza tukagenda nyiri inzoga tukamuhereza nk'ijana tukamubwira ati rero bawice hari ubu ducungira abagabo bacu batatubona ariko twabaga dushaka kugira ngo twibe inzoga tukiba tugasoka turi abantu barindwi twese twasinze ariko muri aka kanya shimye imana yuko uwiteka yandokoye yanyuye ahantu habi cyane yarandengeye haleluya haleluya maze gukizwa rero uwiteka yangiriye neza arangije arambwira ngo mwana wanjye nzagushumbisha abandi bana nguha abandi bana ubu rwose kuva nakizwa Imana imaze kumpaho abana batandatu kuva abo ngabo bamaze gufa haleluya haleluya bene data rero nukuri reka mbabwire kubaho uwiteka aribwo bwenge nawe utarakizwa nawe wegera Imana neza yuko kubaho uwiteka aribwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka amen kuko maze kubaho uwiteka namaze kubona kubaho uwiteka aribyigiciro namaze kubona kubaho uwiteka ariko ari byiza haleluya haleluya ndibuka umunsi umwe haleluya haleluya amen amen naragendaga nkagenda amajoro amen ndibuka umunsi umwe rubangura yapfuye naragiye saa munani z'ijoro ngenda ndagenda ndavuga ngo rubangura ni marume kandi nta naho nzi habe namba ariko nyimara kuhagera haleluya ndangije ame sanga amadepo y'imayoga kuko nge ndikundiraga inzoga ndangije nkimara kuhagera barambwira ngo se ngo harya ngo we ngo ni nyokorume kandi se aranza ahubwo kuko nari mfite iyi sura mubona ndi inzobe bo koko bahise babyemera bavuga ko koko nibyo barangije ikintu bakoze bahise bavuga ati rero icara aha tubanze tuguha inzoga ese ntushonje bati ndashonje ba misorori yuzuye umuceri n'inyama ndangije turabirya twabiye n'undi mupepere twabaga tugendana mbese wa resikoti yanjye w'umukobwa ariko turangije saa munani z'ijoro saa cyenda twagiye inzira yose imfura yatunyagiye ariko reka mbabwire bene data kubaho uwiteka nibwo bwenge amen shimye Imana yuko Imana igira neza nibutse aho yankuye rero ni Imana ifite imbaraga ni Imana ifite ububasha ni Imana ishobora byose muri byose haleluya haleluya zaburi ya mbere haranditse ngo zotaya rerebo nini waya kubaho uwiteka ari mbo bwenge niyo bivuga ariko zaburi ya mbere ngo ahirwe umuntu udakurikiza imigambi y'ababi nahagare mu nzira y'abanyabyaha uwo nguwo azahwana n'igiti cyate hafi y'umugezi cyera imbuto mu gihe gikwiriye natwe rero mbabwire muri iyi minsi abantu baretse uwiteka nyine ingabo ngo yuko abantu bashingiye ku masezerano ariko reka nkubwire mwene data uri hano ahubwo egera Imana neza amasezerano izayasoza kuko nta jambo yavuze ngo ibeshye no kubikora Imana igigira ute ibikora mbabwire ngo kubaho uwiteka nibwo bwenge haraho yankuye kandi n'ubu n'ukuri ndayishimira yuko ari Imana ifite imbaraga haleluya haleluya Imana ishobora byose muri byose rero nta n'ikibasha kugira ute kurogoya imigambi y'Imana muri aka kanya ndi imbere yanyu n'ukuri reka mbabwire buri wese wafashe Yesu namukomeze kuko turi mu bihe bikomeye turi mu bihe bya bindi uwiteka yavugaga ariko abantu bakavuga ngo niko byahoze benshi dotaya rerebo banze kumva uwiteka ahubwo bo bari gukurikira ku bidakwiriye ariko reka mbabwire nimwubaho uwiteka kuko aribwo bwenge Imana ishimwe rero nanjye rero ndi imbere yanyu n'ukuri ndashima Imana yuko maze kugera kuri Yesu amaze kungirira neza ariko reka mbabwire mu Kristo uyu muntu amaze kwegera Imana ahura na byishi rero ndangije ninjira rero mu nzara inzara irankubita ariko nkomera kuri Yesu wanjye nago nigeze mvuga ngo muci inyuma nago nigeze mvuga ngo nongere subire muri bwa busambagi nago nigeze mvuga ngo nongere side kuko nari mfite abagabo twakundanaga ariko ndangije mpamiriza Yesu mugumaho cyane mukomeraho yuko ari data wa twese inzara irangya umwaka urashira undi urataha undi uraza ariko nkomera kuri Yesu nibuka ijambo ryavuze ngo kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka ndangije nkomera kuri Yesu ariko buri yareka nagenda guhiteka
kamwe ngo humura mwanange nzakurengera nzakurengera nzakugirira neza ariko nkareba ndibuka umunsi umwe nigeze gutambira imana maze gutambira imana nikubita hasi kubera inzara ariko neze baya barangije bavuga ati bura numwuka wera ariko yari inzara ariko nihanganira ibyo byose nkomera kuri Yesu wanje mukomeraho ndamufata ndagira ute ndamukomeza mwene data uraha nawe komera kuri Yesu kuko ntago ahemba nabi ahemba neza haleluya nago ajya ahemba nabahubwa ahemba neza haleluya haleluya ariko igihe kigeze uwiteka ndabyibuka 2015 uwiteka arambwa ngo ndaje ndabyibuka aho nari ntuye habe nuwagusukira namazi habe nuwagusukira nagakoma inzara irangye ndabyara ndabyara mukubyara ndibuka ndibuka nagiye ngenda ahantu duturanye ngenda ndi gufata kunzu ndagenda nabaterekanye gusaba ibyo kurya ndebe yuko babasha kumpa ariko mpageze sangara abandi bantanzeyo ndagije ndibaza ngo ubuse ndabigenza ne ndabyibuka umunsi umwe umubyeyi twari duturanye amerezi igiceri cy'ijana arambwa ngo ngenda ugura ifu y'igikoma ndagenda nyiteka kuri gasenyi abariho nyitekera mbwira barango ni mu gateka iva kugira ngo nkako kunvuga ngiye gupfa ndangije ndakanywa ariko nkomera kuri Yesu haleluya sinabasha kuvuga ngo mureke sinabasha kuvuga ngo subire Dubai sinongera kuvuga ngo subire kuri babandi nashyiraga nk'abacomora n'amafaranga kuko nange naranacomoraga wabaga urangaye gatunkata ngucomora yufite wajya kwisakasa kugiye kwishyura ukayabura nyine nuko nyine ariko nge nkakomeza nari wa muntu uzi guceza naracezaga 90 igashira abantu bose bagaba ko bati mbega umugore uzi guceza haleluya haleluya ariko reka mbabwire iyo nzara irandya nkomera kuri Yesu ariko igihe kigeze mbona hari ubutabazi Imana igihe yigira ute izana haleluya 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 umuririmbyi wa yaravuze ngo aho ujyasheshe ukora Imana mbaye ngushimiye amen haleluya Shimye Imana rero yuko uwiteka akomeje kuba mu ruhande rwanjye shimye Imana yuko Imana yashumbushije shimye Imana yuko yankoreye ubukwe amena ndibuka umunsi umwe umugabo yarambwiraga ngo wowe ntago nakorana nawe ubukwe kubera ukuntu yabaraga ingeso nagiraga ariko arangije abonye maze kubaho uwiteka amaze kubona yuko shikanye muri Yesu araza arambwira ngo reka nkubwire umugore wanjye nakwandikishije tugomba gusezerana turangije tujya mu rukiko tukimara kujya mu rukiko rero subira gusaba imbabazi ndongera kuko nari narishingiye ndongera ngira ute ndongera subira mu itorero Imana irambwa ngo hoya mwana wanjye ngo yuko hari ibyo waretse nange ndagira ngo nkwambikishe nivara kuko nakoraga impeta haleluya ndangije Imana irangije avuga ati niki nivara uzaryambara naryo ndaryambara haleluya haleluya riva muri rya jambo rivuga ngo kubaho uwiteka nibwo bwenge haleluya ndabyibuka umunsi umwe haleluya nafataga nateka inyama noneho babasinzi bose nkabazana zanyuma tukazirya tukazirangiza umugabo yakangwa kamwe ngo akira ifu nkagenda ngasonga nasize najya kureba ngasanga reka da nta n'inyama n'imwe irimo nazihereye abasinzi bose yarageza kamwe atari ko siri nzabivamo ariko reka mbabwire kubaho uwiteka nibwo bwenge nabonye Imana itabara nabonye Imana ikura ahantu habi nabonye Imana irengera abantu nshimye Imana yuko Imana yandinde muri ibyo byaha ndindira mu burwayi bwa sida irandengera kuko ari uwiteka ari warafasha akankomeza haleluya haleluya kandi abantu twatangiranye ibyaha bo benshi barapfuye bandi baranduye ariko nshimye Imana yuko mpagaze imbere y'uwiteka ndi guhumeka ko bazima kandi nta n'uburwayi mfite yuko Imana ishobora byose muri byose haleluya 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 muzaburi 91 haranditse ngo uba mu bwihisho bw'usumba byose azahana n'igisho cy'ishobora byose ngo ndabwire uwiteka ngo niwe buhungiro bwanjye uwiteka ari wa buhungiro bwawe uwiteka ni wa buhungiro bwawe komera kuri Yesu yuko kuko umwami Imana izadutabara ngo ico nicyo gituma tutamwara covid nitumusubira inyuma ahubwo komere haleluya nusubire hahandi wavuye ngo kuko aho wavuye nyira wabonaga ibyiza ariko kwa Yesu hari ibyiza bikomeye haleluya haleluya Imana yangiriye neza yarantabaye nkakunda rero amuririmbye uvuga ngo nabonye umukunzi mwiza nabonye umukunzi mwiza kera yarapfiriye yarankunza mu bugingo nawe yaranyihaye none ibintu ufite byose nabwo nkibigundira ibyo nunze nanjye ubwanjye nibyo wamucunguzi ibyo nunze ibyo nunze nanjye ubwanjye nibyo wamucunguzi nabonye nabonyu mukunzi mwiza byose arabisho rajya ndinda ajya ndinda kagakose mu nzira ijya mu ijuru kumuhanga masiteka bizanyize ntegenye
Shirubgo wa shirubute nyuma nzataba rukan shirubgo wa shirubgoba shirubute nyuma nzataba ruka haleluya haleluya muririmbye aravuga ngo nabonye umukunzi mwiza ngo yarankunze namuzi yafatishije ukuboko kwe harigo rukundo rwe haleluya haleluya ngo izo ngoyi zose ngo zanteye kuba imbataye haleluya Imana ishimwe nabonye umukunzi mwiza ngo byose arabishobora ajya ndinda kaga resetaya nini sekirido paya ngo ye ajya ndinda kaga kose ko mwisi haleluya ngo mu nzira ijya mwiju ngo kandi kumuhanga amasi iteka haleluya ngo bizanyiza intege nye bishira ubwoba shira ubute ngo nyuma nzatabaruke Imana ishimwe nawe nugira ubwoba rero twisunze umukiza ukomeye haleluya haleluya nawe urahangaha twisunze umukiza ukomeye kuko twabonye umukunzi mwiza haleluya haleluya muririmbye undi yavuze ngo na No Yesu rewe ngize kuba umuvandimwe we Imana ishimwe turi abavandimwe ba Yesu haleluya haleluya impamvu tukiriho nuko Yesu yavuze ngo reka abana banjye bitangire ariko mwene daturaha komera kuri Yesu haraho ajya kuri umuntu hari naho ajya mushira Imana ishimwe Imana ishimwe amen amen Imana igukuye aho hantu hangana gutyo irangije gufatisha imbaraga zayo zikomeye ifatisha imbaraga zayo irangije guhereza agakiza imagakiza imaze kuguhereza agakiza irakubakirwa guhereza urugo imurugo Imana ishimwe nabaye mu byaha imyaka 15 nibwo wabaye mu byaha ukora ubusinzi n'ubusambanye imyaka 15 nyuma y'iyo myaka Imana iguhereza agakiza Imana impagakiza irandengera irangije irambwa ngo humura mwana wanjye nzakurengera ariko reka mbabwire hari abantu bajya bakunda gupinga abahanuzi umuhanuzi yaraje arambwa ngo uwo mwana ukiki azapfa ariko nudakizwa ngira ngo ni byandi by'abahanuzi nk'ubu wasanga umuhanuzi yicari hariya yakubwira ugatangira ngo atungo ngo nabeswe ariko reka mbabwire mujye mwubaha ibyo umuhanuzi avuze ariko kuko mu kwezi kumwe umwana arapfuye ariko reka mbabwire kubaho uwiteka nibwo bwenge umuhanuzi arabikubwiye we narabimubwiye ndabipinga ndabisuzugura ahubwo ndavuga ati mvi imbere ahubwo ngende n'inkweri ndababwiye ati ba pepure bangiye none se mwa nta nzoga ngende nari chef w'inzu nari chef wabo ninge ari mukuru ubundi muri bo none horiyo nagendaga nabonaga ibigabo by'ibirezi narangiza nkabishyiraho namubonye ahubwo ati mbona abonye ikirezi wakibonye ati none ngiye kukicara imbere ngende nyine nda muparapanga wowe mube hafi inzoga ziraza nkamwicara imbere nkamucezereza nkamumanuka habagaho zirandirimbo za domboro za kizose amen narangiza nkamusukumira narangiza ubwo namubonye hino tubwo nazibonye nyine nkicara imbere y'umufuka aho ziri nyine nkamwegera nyine nagiza nkajya mukezesha nkaba ndazicomoye nkazikubita munsi ibere nkavuga ati ye reka maze njye kwihagarika ndaje haleluya narangiza amen umva imana ni nziza ariko imana yacu irakomeye baba pepe ubwo nyine ati nkabaga ati babahe madomoro munkwe nabonye ikirezi nshyiraho imana ariko Imana irangije ntiyemera yuko aho hantu ngira ute mpafira navuga ati umwana wanjye nzamukura iyo ngiyo irangije rero ingirira neza irandengera kuko ari Imana ifite imbaraga nagushyiragaho nkatora ifunguzo nkazifata nangiza nkazishyira aha mu mufuka nkakubwira ati rero wari ubizi n'ibindi ati tugende nkazishyira mu mufuka nkubwira ati nkareba inzu ifunze ntanazi nyirayo nkakubwira ati tugende ati wahabonye iwanjye ni hariya wena ugira ikibazo turangiza gahunda turajya kuryama narangiza nkagira ute nkagenda nkavuga ati ikikubwira yuko nkubwije uko akira nkahita ndumuhereza ati ngarubike maze yose akayazana abafite abagore abasore abaki ariko kuko nabonye umukunzi mwiza yankunze ntamuzi arangije aravuga ati umutesi Marie Claire ntago zapfira mu byaha ahubwo nzagira ute nzamukurayo Imana irangije igira ute irandengera haleluya inkurayo hee ubugiye nuko bahashenye kimicanga mbese bari kujya baka mutesi nari kizwi bose nk'umuravumba ariko Imana igira ute Imana igukurayo irandengera inkurayo kuko ari Imana igize ute ifite imbaraga ishobora byose re muri byose iyo wowe niko yateri ijambo aravuga ngo nzi yuko ushobora byose nakibasha kurogoya imigambi yawe hanyuma Imana imaze kuguhereza agakiza niki kintu wabonye gitangaje mu gakiza utigeze ubona mu bundi buzima ikintu gitangaje kiri mu gakiza nuko iguha amahoro mu mutwe kandi kindi ukanyurwa n'umugabo wawe ube wabasha kureba abandi bagabo niyo yaba yambaye neza njye Maman Fabrice niyo waza uparitse benzi hariya niyo waza uparitse iki yego
kuko namenye ko Yesu ntacyo ata adakora y'umugati mana ndashaka inkweto ndashaka iki afite kujya bigenza agacinziraho zitari ukazibona utabashe kuvuga ngo wongere urebe gutya nka kwa kuri mu karoti yarebye inyuma gahita hinduka inkingi eh dira jambo rya rimfasha kuba uwiteka nibwo bwenge kuko kuva mu byaha niko kugira ite kujijuka eh nubwo ndabantu bakuru kuvuga ngo yimurinje muri Yesu ngo ahora ari bigeragezo ariko Yobu 23:28 haraho haranditse ngo nimara kungerageza haleluya nimara kungerageza nzavamo nubwo abantu dusenga duhura na byinshi tugahura n'ibisitaza tugahura n'imibereho tugahura n'ibiki ariko ijambo rya bango nimara kugira ute kungerageza nzavamo nsa nk'iki nk'izahabu ngwizinzira nyuramo haleluya izinzira unyuramo ariko ngo uzasoka umeze nk'iki nk'izahabu kubyo savuga ati ye ati suri ni wawundi nubwo ingaragara gutya ariko buri haru kundi kuri imana izangira kandengera noneho bakaje bahubwo bibaza ati se uriya ni wawundi noneho ati imana yaramurengeye mugiriye neza kuko ishobora byose muri byose hanyuma abantu abo bapepure mwabanaga mwagendanaga buri munsi babyakire gutya ehe nyimara gukizwa rera pepure bangi bakomeje kungenda bami misi ngo buriya ngo nukwezi kumwe buriya na meza atatu baraheba buriya na meza na 5 umunari babona umwaka ugize ute urahe bavuga ati yo umutesa arakijijwe pe ahubwo bamwe batangiye gukizwa harabaje bankurikiye barakizwa ku bwa barakabwaga ati ho ya namenye Yesu ntabwo ibyo ngibyo ku buryo aya masaha imana hisi ishyiraho ikintu kitwa igitinyiro hawo ngiye kumpangara nkabwaga ati no namenye Yesu niyo mpamvu muri njye avuga ngo wikeza abami bangahe babiri shakuza guha iki igihembo Haleluya kandi utanga igihembo kizana Yesu. Satani we nukugushaka akakujyana mu bidakwiriye ariko nyuma akagiruta akagukoza isoni. Ukabona njashima Imana yuko navuye aho mu byaha nta ryinyo ntacyo urabona ntibadodo. Eh kuko njye waba umugore yarantiye agasagarishanye n'umugabo we akavuga ati nkavuga ati bite? Bite byawe nkwereke nararwanaga. Nkuko bite dindira cyakoze reka nkavuga ati mbo njye rero umugore afite abana ndashaka yuko ubanza ugatanga iposho sishaka ko abana bicwa n'inzara nagiraga impu akayamuhereza amakoreza agahita agenda ubwo nyine tugasigara tungwa igihe dutahiye dushaka tugataha ariko nagiragamo impu kubera imana yacu hari abantu babo mu buzima nk'ubwo ngubwo ariko bamara gukizwa babantu bagiye bahemukira nk'abadamu babo bantu bakaza bakurikirana bakaba babagirira nabi se wenda bakaba babarogesha wowe ntangaruka cyangwa se ntangurikize zigeze ziba habe namba ntayo ntayo pe niba atari banga ni ngiye mpano imana yaguhaye ukimara kwakira gakiza impano imana yahise impano yahisimi impano yo kwizera yo kwizera cyane mita ngira kwizera nkumva yuko nabwira niki giti kigata cyaguruka kikagenda kandi narangiza naba ngiye gusenga Imana igati ngira ati iki nkata nizera kandi ko kwicyo kintu nkata ngira ute nkata nyibona nahise ngira impano yo kwizera cyane ndayigira impamo mbese Imana kuko iyo urukundo yo numudi nubwo nari nasindaga ariko narayigira nari yifite pe ntabwo umuntu ari kuzangwa ntakire yashonje oya ni murayo ngo nabaga nacomuye nk'abagabo navuga gatashya akira uravuze nako amafaranga muri icyo gihe yabaga kuko nakijijwe 2007 ariko mu 2007 nakijijwe ariko mbere na natangiye 1996 nibwo natangiye isibira ariko mbese nkagiye nagiye inuza y'urukundo naragiraga ariko kwizera nicyo kintu cyahise kimfata mbagize kwizera no guhamya Yesu Imana ishimwe yagukuye ahantu hakomeye pe cyane hanyuma ugeze gutya uratetse utetse inyama umutware yahashye utetse inyama abapepure baraje mwasinze inyama muraziriye ntubimenye nabyo nabaga nabyo bikarangira baburaye iyi baraburaraga kuko buryo umuntu yabaga anwe iyo uba wanwe inzoga ubumeze nk'uhaza we ntacyo biba bikubwiye ubwo we nyine yahitaga agirute aryama cyangwa akagenda we nagashaka muri restaurant akajya kurya ubwo umwana kuko abana bakagira ute baturanye bakabaha nuko nyine ye baba we mbaho muri ubwo buzima tubaho muri ubwo buzima paka turwanda tugira ute abantu bakadushungera
bagagira ati dore wa mugore wananiranye ati disire ukuntu akiri muto ariko nyine imana yacu yo igigira igigira neza yego imana ira baba we hari n'igihe ndabyibuka umunsi umwe ari kuri noheri aguri inyama zishyira ati ngango inuteke ndaje zimara iminsi itatu ziraho naziteka nibera mu kabari ku munsi wa kane nibwo nazanzimutse zaranyishe inzoga ndaza ndazireba ndaziteka zarabaye muranzi yanga no kuzirya abapepure baraza turazirira turazirya nyine nta kundi none se muri abo bana nk'abo bana babonaga bimeze gutyo bakabona ubwo buzima bo babyakiraga gute nyine barababaraga ukabona bararize abaraye mu ngozi abandi twarwanye isagata mfungirana nkabura uko mbigenza nyine nk'ibya nanjye nkata nyine nishaki nigendera nyine nigendera nkanga to ariko ubu nyine bajya bica bakavuga ati ma tujya dushima imana kwakishijwe yego kuko mba ndi mu rugo nyine ko nta kintu nkora mba nibereye mu rugo nyine ndi mu bana nyine umuntu abategereje Yesu yego nyine haza nk'ubu nsigaye umunyamasengesho nsengera abantu abantu bakaza nyine nkabasengera nuko nta kundi yego ariko nyine ukabona abana barishimye ukabona batekeye ku gihe ukabona bariye hari n'igihe natekaga nk'umuceri nkawushyiramo amazi inshuro eshatu kugira ngo umugabo wanjye asange ko inkono iri kuziko yagira ngo ndaho hafi kandi ubwo nagiye nkaba ndaje nkasuka amandi kugira ngo agire ngo ndatetse najya kwarura nkarura urumva umuceri washyizwemo amazi inshuro eshatu wabaye iki wabaye tete mirongera ibigari nkabyarura mbishyira nyine mbese yari yararushye ariko maze gukizwa yose abyibuha angana gutyo birumvikana imana ishimwe n'ukuri baba we ubu abana bajya bicara bagashima imana bakavuga ngo imana ishimwe yatanze agakiza mu rugo umusore mukuru cyane urungana nturi uriya wicaye hari yego yajya avuga ngo shama ngo ukuntu wari waratwicishije inzara ngo hari n'igihe papa yabaguriraga amandazi akaba ariyo bararira n'ejo bakayiririrwa kubera kudateka hari igihe cy'umweru kikarangira sinda ariko imana hari aho yankuye kuko ari imana ishobora byose muri byose yego imana ishimwe imana yarakoze cyane uyu munsi natwe turishimye uyu munsi uri umukozi w'imana usengera abantu ndabasengera nari mfite ibi bya korona bitaraza nari mfite icyumba kikuzura no hejuru abantu benshi bakaza abarwayi bagakira ababyeyi batwite bakabyara mbese imana ikaba si ku bwanjye n'imbaraga z'imana ntabwo nanjye ngiye ntacyo nakwishoboza kuko nshobozwa na kirisitu ugira utewe imbaraga yego abasengera imana ishubije nuko nyine tugakomeza tugategereza nk'uko natwe dutegereje hari ibyo yavuganye natwe tutarabona ariko turategereje kuko iyo twamaze kujya ku ijambo ryavuze ngo ntago ibeshya yego imana ni umukozi w'umuhanga imana ikava n'umuntu aho hantu yarangiza ikamubikira inshingano azakora ikanamurinda ntazabe mapengu nsinge mvuga ngo ifu hari abavuga ifu kuko babakubitiragamo ingumi cyangwa kubita ukabona umuntu afite ibisage hari abantu bavuye mu mana bafite ibisage cyane ariko dore njye nta kibazo pe imana ishimwe amenya njye saruzi ariko ni nk'ikihe kintu wibuka kikajya kikakubabaza wigeze ukorera mu byaha ukakibuka ukumva kikubabarije umutima ukumva uwaguhereza uburyo wabihindura nyine ikintu kijya numva kimbabaza cyane ni ikintu cyo kuba narakundanaga nyine n'abagabo nkumva ngize umubabaro natekereza byinshi cyane ariko imana yonyine ko yayambabariye yego burya muri mu mategeko icumi haranditse ngo ntuzifuze inde umugabo wundi cyangwa umugore wundi kuri ubu kozi kuko hari ababyeyi narishaga umutima sibyo bakagira inimba bakababara bakarwara n'abagabo babo kuko babambonanye noneho nkavuga ati imana iyo nza kumenya bino bintu ntibikabe icyo kintu kinjya nyibuka njya nicara nkatekereza nkakurura byose uko byagendaga kubitekerezaho gusa imana ishimwe ko yagukuye aho hantu nk'uyu munsi wenda nk'abo bagabo nk'iyo bakubonye bo ntibashobora kugira ntiharimo abakikijwe ku bwawe bamwe bakikijwe abandi bajya banyita undi pasiteri yego ngo pasiteri wacu ngo bitese none se ngo ntabizi barakikijwe none se ngo nta n'ikintu batugurira ntabwo ati siko nta mafaranga afite
ati mwana nabafite nk'iyo batakereje numwe fanta mwana nafite nk'igihumbi ushango nukura rakijijwe pe ngo twagutangira ubuhamya yego imana isimwe cyane hanyuma turi kugana ku musozo rika nube ubutumwa wahereza abantu hari abantu bakiri mu byaha babona ba nta n'icyizere gihari cyuko Imana yazababarira kuko hari abantu kugeza uyu munsi batekereza bavuga ngo twakoze ibintu bikomeye ntabwo twizeye ko Imana yazatubabarira ngo tube abakozi bayo hari abandi ba basenga ariko bagasenga bakora ibyaha bakaba bazi ukuri bagasenga bakora ibyaha none hari n'abandi batigirira icyizere bakikijwe banasenga Imana ariko bakaba badafite ibyiringiro by'uko Imana yazabasubiza abo bantu nube butumwa wabaduhera ngebe nabo bantu rero umuntu naho ubutumwe bwa mbere ni ukugira ngo agomba kwizera yuko Imana igira ute ishobora byose ngenge mbasha kubabwira abantu ngo uyu mwuka wonyine duhumeka kuko ubu ejo ndi nagiye kwa muganga ngiye gusengera abana bari muri bomboni mu tumashini ndebye mpita numva ngize ubwoba ngira Imana ati yabaga abantu bazaga baza hano bakareba kwa muganga ukuntu batesha Imana agaciro bakavuga ko Imana idatabara nubwo hari ibyo dufite by'amasezerano Imana yatubwiye ariko buri Imana umwuka wawe warangiye nta isezerano rya sorurira he uri mu kuzimu se ariko byonyine ngewe icyo nabasha kubwira abantu ni bakomere ku Mana bagire kwizera ikindi nkabwira abandi bantu babona yuko Imana yabo itagira uteta ababarira Imana ijambo ryavuze ngo naho ibyaha byacu byatukura tukutuku igi bihindura bigahinduka nk'iki nkasherege siko bimeze nkasherege aho Imana yambabariye nabo yababarira kandi nuko uracyari kuri ya ntebe y'ikiyimbabazi bagira ibyiringiro yuko Imana yacu rero irababarira pe ntago Imana yacu ari iki sari ntago ari ingome pe nukuri ntago ari ingome kuburyo irababarira pe irababa kuko itababarira nubaye amasahara ukabona nk'umuntu ararinda cyangwa umuntu umuhanuzi cyangwa umuntu akorikira ukabona umusambanyi Imana akaririmba kandi yakoze ibyaha ariko buriya Imana yabishatse kwa kundi urabona ko kera iyo wakoraga icyaha inuza yahitaga yasama ubutaka bukagira ute bukakomera ariko noneho cyangwa ngo bakakuzirika agashumi bakagira ute ukinjira ahera h'Imana iyo wabaga wakoze ibyaha kagashumi iyo bagira gute bakumva kagize byabaga byarangiye bivuga ngo rero Imana yacu muri amasaha mbwira abantu yuko Imana yacu igira imbabazi pe iracyari kuri ntebe y'imbabazi nukuri iracyari kuri ntebe y'imbabazi igomba kubabarira ahubwo reka ngubwire abantu bakora icyaha nkana bavuga ngo reka ngende nk'icyo mugenzi wanjye reka ngende ndoge murangize reka ngende sambane reka ngende nkore gutya kuko hari ibintu bitunga umuntu nk'urugero sibyo ushobora guca mu muri ishyamba ari nka nijoro ugahura n'abagizi ba nabo bizabikora kuko ijya kubikubwira ntago wabashije kubaza kwigisha inama kuko ntibeshya pe ni Imana ivuga yagize kagute ikasoza kuko ntago ntidushingiye ku bya Dawidi ntidushingiye ku bya Eli dushingiye ku byo twe ubwacu tubona twebwe dukorera turabyara tukagenda tukabyara baduteza abarozi bakatubaga abana bakaza ari bazima natwe tugomba ari bazima amena bakatworeza amahembe Imana ikavuga ati mwana njye amahembe yakuyeho yuko dushingiye kuri ibyo byose Imana irakora bose abari suzuguza Imana ikabagira ute ikabarengera ukabona umuntu agishyize umufuka w'umuceri mu nzu ukajya ubona umuntu aradashye ariko waratekerezaga se Imana ibi bintu byaba cyangwa ntibyaba ariko Imana ishobora iyo buwe buriya ngo amaze kuvuga ariraja mu ngo nzi yuko ushobora byose iyo 42 ngo nzi yuko ushobora byose nta kibasha kuvuga ni uko yari ari mu bigeragezo bikomeye ariko muri iminsi abantu bari kugira mu bigeragezo bagahita babona yuko Imana yabo yabataye ariko Imana yacu ntabwo igita umuntu wayo ni ukuri ngo no kubikora igira ute igira ibikora bivuge ngo abantu rero mugire kwizera yuko Imana itabara bongere bagirira Imana icyizere bagirira Imana icyizere njyewe mari kera umutesi Mama Fabrice Imana yarandengeye yaguye i Rodobari ikangura ikangirira neza ngira ngo humura nzakugira neza mwana njye ahubwo sene nakugira neza nzagukorera ibikomeye buri saa kuko kuko nta jambo ryayo ivuga ngo ugire ute yego Mama Fabrice turagushimiye cyane ko waje kubana natwe hano kuri Sigezo vuba Facebook.
ndagushimiye cyane tuzagusura tugusure mu rugo unadusengere nacyo tuzagusura rwose unadusengere imana kandi dushimiye imana ku bwawe dushimiye imana ku bwawe turashimiye imana cyane ku bwawe ko imana yagukuye hano ariko zoni za karande zagendaga zitugindaho ariko reka mbabwire shimye imana kwikumana wayo igihe cy'ikamuroko amuza kure muri iryo sayo imana ishimwe cyane ya turabashimira ko mudukurikirana uko bwije nuko bukeye ubu ni ubuhamya bwa mama Fabrice imana yamukuye kure uyu munsi umukozi w'imana ni umunyamasengesho imana ni ishimwe cyane hanyuma mama Fabrice umuntu abaye gushaka abayifuza kumusengera abayifuza ko umuganiriza bayifuza kugisha inama yakubona gutse ngewe uye hano batsinda manutse mu muhanda w'ihano muhanda w'ihano ufata umucanga hirya nyuma aho bitaho kandi ni bintu zanjye noho reka abakunzi bacu hari abazi arabakifuza ko wazabasengera haba kuri telefone cyangwa se bakazi kureba mu rugo bahe nimero za telefone kugira ngo bazabone uko bakubona nimero zanjye ni 0786 694 2020 Kigoyo 0 7 6 7 6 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
ubaye wifuza kugusengera ubaye wifuza kuganiriza ubaye wifuza kugira inama ubaye wifuza ko aguhereza inkomezi wambona kuri izo address hanyuma rero turabashimiye ko mubana natwe ku vision ko buke ni blessing studios niba utarakora like kora like niba utarakora subscribe nuyikore ukandi ukazojya kugyanga mu kwezi tubakiraho uwa mbere mu kuyabona hanyuma rero kana kuri comments mu gitekerezo cyawe usize mu zina ry'umuntu bazakuza ndutaha kandi ukore kuri share kugira ngo nabandi ubutumwa bwiza bubashe kugeraho bamenye ko Imana ifite imbaraga kandi ikora abantu kure ikabageza ahantu heza kandi ko Imana ibabarira ntacyahita babarira kandi Imana irinda ijambo yavuze mpaka risoye ya turanezerewe rero twa turi kumwe na Maman Fabrice kandi twagiranye ibihe byiza Imana yo mu ijuru ni byose igihe amen kandi abadukurikiranye nyine Imana ibahumurije bose na Imana bahumurije yego hanyuma njye twa turi kumwe rero nitwa Vitali mugira amahoro y'Imana ciao ciao Let's say in studios.